Kinshasa yibwira ko gusubizaho ubutegetsi bwa leta ari uko bazaza bagashyira imitegekere yabo hano. Ariko rero Kinshasa nta kintu na kimwe iyobora, ahubwo ikikora ni ugutwara amafaranga y'abanyekongo ikajya kuyanywera mu tubyiniro tw'Kinshasa. Nibyo rwose ubutegetsi bwa Kinshasa bwikorera. Rero twebwe twaravuze tuti woya, ibibazo dufite hano bigomba gukemurwa n'uburyo dufite hano iwacu, ndetse ko igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kigomba kuba cyiteguye gukora ku buryo ibyo twe dufite dukora iwacu bidufasha mu gukemura ibibazo dufite. Icya gatatu, gusubizaho ubutegetsi bwa leta bizakorwa ku bufatanye natwe, ntibizakorwa twe turi iruhande. Ngira ngo mwabyumvise rero, muramwumvise ni Bertrand Bisimwa, muranamubona kandi abantu baramumenyereye bamaze kumenya, ni perezida wa MA23 ndetse akaba na coordinateur wungiririje wa AFCM 23. Kavuga ati iyo bavuze kuva mu bice ntabwo bavuga ko twebwe tugomba kuri bice twamaze kugenzura, twamaze gufata, ndetse niyo bavuze gusubizaho ubutegetsi bwa leta, restauration de l'autorité de l'État, iyo ni imvugo yavuye mu masezerano ya Doha cyangwa se mu biganiro bya Doha, aho bavuze bati hagomba kubaho restoration of state authority cyangwa se restauration de l'autorité de l'État, ariko hakabaho interpretation ebyiri zitandukanye bijyanye n'uru ruhande icyo ruvuga. Patrick Muya ya rwose bigisohoka ndabyibuka neza yaravuze ati twarababwiye ati nukure kuri bice byose mwafashe kuva ruguru iyo ngiyo muri za Nyiragongo, kuva mu birunga kumanuka aho mugeze, mukavamo hagasubiraho abategetsi basanzwe bacu ba Kinshasa. MA23 yo yamye ivuga gutya nyine ngo gusubiza ubutegetsi bwa leta bizakorwa ku bufatanye natwe, ntabwo bizakorwa twebwe tudahari. Ngira ngo babyumvise ibyo Bertrand Bisimwa avuga. Ikintu gihari nekereza ko atari nabishya Jean de Dieu, kubera ko n'icyatumye AFCM 23 tubona iri moderne shingwa, hari bijyanye n'amasezerano ataragiye yubahirizwa mu myaka yatambutse, ariko binajyanye nuko byari byemejwe muri CNDP yaje kubyariye M23 ya mbere ni ya kabiri moderne, harimo n'ubundi ko mu biganiro impande zombi bashoboye inshingano bazihabwa, niba ari abasirikare bongere bahurize hamwe bakuru igisirikare kimwe ariko kiri discipline. Kugeza ubu rero sinekereza ko icyo kintu gishoboka, kuko byaranagaragaye ko na mbere babigerageza ku bwa SNDP ntibyakunze, nayo mpamvu nyine M23 yagarutse, kubera ko abari abasirikare bakuru bahawe inshingano, abandi bari abo twakita nka junior officers n'abasirikare bandi basanzwe bashyirwa muri FARDC, ariko no muri style icyo kintu ntago kibura, kuko umuntu mwarasanye ku rugamba muri abanzi, hano tubona bishoboka gusa ni mu mafilme ya Hollywood, ahandi ho hano reality biba bihari kuri tele ntago bishoboka. Umuntu mwakubitanye muri Masisi, mukarwana muri Rucuru, uramumanukanye wari kare, mugeje muri Kivu y'Amajyepfo, uwo muntu muzakora igisirikare kimwe, mwicare mujye musangirira hamwe muganire bishoboke. Bavuga ko ngo bibaho rwose brassage ngo na mixage ngo birakora, ntago bishoboka. Ntago bishoboka, niyo mpamvu ntanze urugero rwa SNDP kuko byabayeho. Byaranze nicyo cyatumye bagaruka bavuga bati amasezerano ya tariki 23 z'ukwa gatatu niyakunze, reka tuze noneho tubahate umuriro, hakabiki kumva inyandiko tujye kubahata hakabiki. Nuvuga ngo baravuga ngo muri aya masezerano abantu abasirikare bagiye mu gisirikare bavuye muri CNDP binyuze muri iyi mixage ndetse na brassage nkuko babyita, bagomba harimo akantu kavuga ngo bakwiye kuba deployed hafi aho ngaho iwabo, kugira ngo bamenye ubuzima bwabo barwanirira, abarwandofone bene wabo n'ibindi nk'ibyo ngibyo bahungetwa bakabafata. Kumva umuntu ngo bamujyanye Maindombe, ukumva umuntu ngo bamujyanye Kinshasa, ukumva bamujyanye za Uwele, babajyanye za Kongo Centrale. Yari na strategy nziza, nta kindi ubutegetsi bwari gukora mu by'ukuri. Nawe uri muri iyo position, nta kindi wakora. Aba bantu baje bunze ubumwe, ni bamwe bafite ingengabitekerezo imwe, ideology ni imwe. Aba bantu rero bashyira hamwe ukanabegereza ibyo bice aho bahoze, biraza kuba ikibazo nubwo babyemeye mu magambo, practically bikabananira, ariko nta kindi bari gukora. Kwari ukubatatanya kugira ngo nibanatekereza kongera kwihuriza hamwe.
nibura uwo mugambi nibawucura bazajye kwihuriza hamwe amakuru inzego z'ubutasi nibura ziyafite zizi ko abo bantu hari ibyo bari kugerageza gucura aho ngaho, bari kugerageza gutegura ngo bihuze nta kindi ubutegetsi bwari bukore. Ijya rero mu butumwa bwa Bertrand Bisimwa maze n'igihe kirekire cyane rwose kirekire cyane, ni ubutumwa busobanutse kuri bo babusobanutse rega nabo babwira, ariko tureba ni general. Iyi statement kubera ko hari ikintu abantu baba muri kano karere k'ibiyaga bigari ubona ko iyo hamwe bitagenda twese bitwa affect. Of course. Buri wese rero uvuga cyangwa se ukeneye impinduka hazemo ikintu cyo kuvuga tivugira cyangwa avugira abantu be gusa, hazemo n'ikintu cyo kureba ingaruka mu buryo rusange muri kano karere duherereyemo. Kubera ko niba hari kimwe mu bintu byatumye aka karere kamera uko kameze uku ni intambara zo mu burasirazuba bwa Kongo. Kubera iki? Ni intambara iri buze kuza kuvugwamo igihugu cy'u Rwanda n'ubufasha byitirirwa ko cyangwa se rushinzwe ko ruha MA23. N'u Burundi buri buze kwisanga muri iyo ntambara ku bw'amasezerano bavuga ko bo ku ruhando mpuzamahanga yemewe multilateral agreement hagati y'ibihugu byo biremewe. Vuga bati turi hariya kubera ko byemewe, ariko rujya kureba kuri tele ibyo bakora bitandukanye n'ibyo bavuga biri mu nyandiko. Ni Uganda uri buze gusanga iri hariya, ni Uganda ituje ariko imeze nka cya kirunga nyine kibura breakthrough. Ariko Uganda bazi bya Uganda barabizi, banazi ki M23 tuvugi uko benshi mu barwanyi bayo kugeza kuri Makenga byari bibere muri Uganda hano hafi rwose ubwo basenyaga M23 ya mbere. Nujya kureba Kenya iraza mu bibazo kubera ko AFC tuvuga irembeje ubutegetsi bwa Kinshasa yafunguruwe Nairobi. Tanzania iherukana ingabo muri muzitwikiriye ubutumwa bwa SADC. Samidiarasi Tanzania iherukana ingabo hariya. Hari igihugu gisige muri kano karere se. Ibihugu byose hano biri kuvugwa cyangwa se hari ukubaka runaka kuvugwa muri Kongo. Nuvuga akarere k'ibiyaga bigari nta gihugu na kimwe na Malawi irimo. Malawi yo niherutse hano mu butumwa bwa SADC nayo. Ni byinshi ni. Nuvuga rero cyo nashaka kuvuga point yari yihe nushaka kuvuga nibikagarukire gusa ko uri kubwira abarwanda phone hajya narebwa n'ingaruka rusange kubera ko nk'ubu hari umwanzuro mwafashe mwiza rwose waturinze byinshi. Umwanzuro kuva muri Uvira hafi y'u Burundi n'umwanzuro wabaye mwiza kubera iki? Kubera ko icyo gihe byari bushoboke ko Red Tabara wende baca muri humye cyangwa se wenda nubwo bufatanya bikorwa bukazaho nubwo nta makuru ahari nta nibizwi nta na gahunda mufite kwihuza na Red Tabara. Ariko ibaca mu rihumye ikarasa mu Burundi cyangwa se ikajyaho muri aho ngaho, ntabwo Burundi bwari kubura kuvuga ko ari mwe. U Burundi bwari kwitabuga ibitero habiri nkuko babivugaga mu Rwanda ndetse no muri RDC cyangwa se hariya babagabaho ibitero namwe. Ubwo tayari nago u Rwanda uri buze kurugabaho ibitero umaze n'iminsi ufite inkuru cyangwa se mu mbwirwa ruhame zawe n'ubundi ubyigamba ngo uruze gutuza ingamba z'ubwirinzi zafashwe nizimara iki ruraza kwirwana ko rurikingira. So usange hadutse ikintu gisa nk'icyo gitera chaos muri kano karere. So n'umwanzuro mwiza ko baravuye Uvira. Icyo ni kubona nuko icyo gitutu cy'amahanga ni cyiza, hari gihe igitutu kiba cyiza ariko rimwe na rimwe no kukikingira bikakurokora byinshi. Niba hari ikintu mbona ibi ngibi bitari bishya byatangajwe na Bertrand Bisimwa avuga ngo Kinshasa icyo ikora gusa no gusahura no gutwara umutungo w'abanyekongo contribuable, amafaranga biba yatanzwe n'abanyekongo takajya kuyatsinda muri za boîte de nuit cyangwa se muri za club cyangwa se mu tubyiniro Kinshasa. Ariko hari ikintu gikomeye yavuze ngira ngo tuganireho, haba ngo twe twaraje no turavuga ngo oya ntabwo tubishaka. Ibyo dukora aha, ibyo dufite aha bigomba gukemura ibibazo tunafite aha ngaha. Ibyo dufite aha bigomba gukemura ibibazo dufite hehe? Dufite aha ngaha. Hariya hari ikiza hariya bafiteyo umutungo kamere. Reka tuvuge ibintu rero uko biri. Hariya hari umutungo kamere. Kongo kimwe mu bihugu bikungahaye, uravuga ngo ni ibihugu kimwe mu bihugu gikiza ariko kina Kenya. Gikize gikenya. Now ubutegetsi bwa Kinshasa bushinjwa
gukoresha umutungo kamere M23 niyo ibivuga mu nyungu za groupe ntogiri ku butegetsi cyane cyane ngo Tshisekedi nyirizina ubwe n'umuryango we ngo wabonye accusations zahoze zizamuka mu Bubiligi bavuga ko abana ba Tshisekedi ndetse bakiri n'abato bose bari mu baherwe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite ubu ngubu nta kandi kazi bakoze kazwi kabinjiriza cyangwa se ibyo bigo niba binahari wenda ari gihe bihari ariko wakora mu bundi buryo comparable n'iki gihe yego n'ibyo umuntu akwiye kuba afite ukabona baravuga ngo n'umurenge ibyo bintu abantu bakurikiye barabizi barabibonye now yavuze ngo ibyo twebwe du producing ahangaha ubuhinzi simbizi n'uburobyi simzi n'ubundi buryo bwari bwose tushobora gusiga mu y'agaciro kugira ngo ahangaha hari ikintu gikomeye no kuvuga ngo uyu mutungo hano dufite abaturage ntibakwiye gukomeza gusufura ntibakwiye gukomeza kugira gute gusufura cyangwa se kujya mu kaga kandi bafite umutungo kamere bivuze ngo M23 ni nko kuvuga ngo twebwe kimwe mu byo tugomba gukora ahangaha nubwo tugomba kurinda abaturage ariko tugomba no kugenzura ngo ese umutungo dufite umutungo igihugu gifite hano muri aka gace urabyarira umusaruro abaturage gusa kugenzura umutungo bafite hari amabuye y'agaciro cyane rwose n'ibindi nk'ibyo ngibyo iyo nayo nakubwira ngo ni indi layer iyivuga mu gutangira urugamba yewe no kuva na kera ni ukurengera abarwandofone uretse ko bisa nkaho nubwo itigeze iva kuri iyo nakita nka root cause byo bashingiye inkingi begamijeho ariko ubona ko ideology yabo yarakuze bumva ko bigomba kurenga abo baswahilofone none bagakavaringa buri wese byitwa ka boshye regardless ubwoko bwawe runaka nahatuye n'ibindi nk'ibyo ngibyo no kuvuga ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu mutungo kamere M23 ibona ko ukwiye kugenzurwa neza kugira ngo ugirire abaturage akamaro nibuka Freddy Kaniki ni umwe mu bungirije coordinateur wa M23 ubwo yaganiraga n'igitangazamakuru The Economist banibuka neza havuze ngo twamaze kubona ko ibintu byahindutse hanyuma uwo n'umwe undi ni Bertrand Bisimwa n'ubundi aganira na Channel 4 News yo mu Bwongereza nawe yakomeje ku icyo kintu itangazamakuru bamubaza ngo ese would you welcome US companies doing business here mwahikaze kompanyi z'abanyamerika nkubwira ngo Amerika mwahikaze Amerika bakaza gukora ishoramari hano Sikoro Bertrand Bisimwa yamusubije mu magambo aciye hirya no hino ariko avuga ngo twahikaze buri muntu wese washaka gukorana natwe kuko turashaka kugira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo business land inter d'opportunité ahantu haba amahirwe ku bantu bose mu gihe ayo mahirwe cyangwa se iyo mikoranire yaba iha umuturage wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inyungu ariko kandi kuko kimwe muri bibazo ngo dufite wenda ugifite ijambo kimwe mu bintu n'abaturage b'abakongomani bataka uretse ko bafite ibinarenze ibyo ngibyo iyo umuntu ari mu nkambi n'ahandi hatandukanye rukuna batraumatize ku buryo no kumubwira ngo hari umutungo kamere hari abavuga bati ibyo bivuna muheto yaba hari wari ubikuye mu gihugu kubera ko benshi muri bamaze kwakira ko uyu muvumo w'intambara zidashira ahanini ushingiye ku bukungu bafite hariya ubwabyo naho kugira umutungo kamere Jean de Dieu bibi ni n'umugisha tuzi ibihugu byakungaye kubera ubutunzi iyo tuvuze Middle East ibihugu biri hariya byakize kubera ko byagize imana bigasanga byicaye kuri bumwe mu bubiko bw'ibikomoka kuri petroli bunini mu isi nuko ibihugu nka Qatar byazamutse mu myaka ingahese mike cyane itageze kuri 50 ibihugu nka Emirates barabona ibindi bihugu byinshi byo mu burasirazuba bwo hagati za Kuwait na hehe ibihugu bikize kubera ko byagize umugisha w'umutungo kamere Repubulika ya Kongo yari kwe kubikiza inshuro amagana kurusha Qatar iza kugira ubutegetsi buri concrete iza kugira ubuyobozi bushyira umuturage imbere ariko
ntibyari bushoboke kubera ko abayobozi babaye weak bemerera bagashaka buhake barabaramutsa n'amaboko yombi babashyira hariya. ubwo nabo rero ni cya kindi ni divize pour régner, ni divide and rule. nta kindi bari bukore no kutuyama amacakubiri. Witwa umuhutu uri muri Kivu ya ruguru akabwirwa ko umuturanye witwa umututsi ari umwanzi we, bakabimwigisha igihe akabyumva uko. ni ukuvuga ngo bo bafite umwanya wo kwirirwa basuzuma ngo kanaka ngo ndabona asa nk'abanyarwanda, nta n'umwe ufite umwanya wo gusuzuma se nakora iki niba ninjije $1,000 ejo bibe 2 cyangwa bibe 3. gufata rero population ukayiroga kuri uru rwego bituma bamwe muri bo niyo babwiye ngo umutungo kamere yanakuvumira kugahera. Bamwe bashobora no kuvuga bati n'ubundi ntacyo bimariye, byitwa ko dufite rubaya kimwe mu birombe bya cobalt binini mu isi, ariko still nitwe gihugu kidafite ibikorwa remezo, nitwe gihugu abana biga bicaye ku masarabwayi amabuye, nitwe gihugu aho usanga umusirikare wacu ingabo y'igihugu kinini nkatwe ahabwa munsi y'amadolari 100 nabwo akamara amezi asaga 6 atarishyurwa, nyamara dufite aba mercenaires bahabwa $5 ku kwezi. So ni igihugu cyaragiye kiba corrupted. Congo ikeneye kuvuka bwa kabiri, niba ariko nabivuga. Congo ikeneye kubatizwa ikavuka bwa kabiri, ikeneye kuba igihugu nyine batangire from scratch, kuko impamvu bidakunda nigi. Ariko n'umurongo son excellence Felix Tshisekedi yafashe wari mwiza, nuko hajemo ikintu nazo uko byagenze. Ariko iyo witegereje ubutegetsi bwe n'ubwamubanjirije bwa former president Joseph Kabila, ubona ko yagerageje gutangira rwose from scratch. Ibimuhuza cyangwa se ibimusanisha byose na Kabila asa nkaho yabishyize ku ruhande. Ariko nyine hazamo icyo kintu nanone cyo kutibuka hari amakimbirane y'amazi ibinyecumi birenga 3 ndetse n'umutwe wa FDLR maze igihe ari ikibazo muri kano karere, aho kugira ngo yite kuri ibyo ari nabyo by'ingenzi kurusha n'ibindi, ahubwo aragenda hobera FDLR mwayitera icyuhagiro, iba umwana umena mayoneze agahabwa bleba, uriri inkoko agahita ahabwa ifi. ni ukuvuga ngo yarajya arayihobera ayishyira hariya, kandi icyo kibazo muri kano karere. So niho hantu mbona ikibazo, naho mundi Kongo yari kwiye kuba ari paradizo y'Afrika cyangwa se y'isi. unyugije ibintu bijyanye no kubita shaking the jar. Jar ni nk'ijage cyangwa se kandi gakoresha ariko kose ushobora gushyiramo ibintu runaka ugapfundikira. Hari isomo rikomeye cyane bakubwira ngo uyifashe ants ni intozi yego, intozi z'umukara n'intozi barabizi ko z'umukara zibaho n'izenda gutukura zibaho. Ufashe intozi 100 z'umukara ugafata intozi 100 z'umutuku ugashyira muri jar cyangwa se mu ijage cyangwa se mu gikombe cyangwa se mu gacupa kamwe, baba ngo zishobora kubana. Sibyo ko scientifically ntabwo ariko bimeze. Ubundi intozi zirwana intambara territoriyo batwe dufite ahangaha turarwana kugira ngo tubakipinge nta bandi bagomba kutwinjira batari twebwe. Ibyo scientifically ntabwo ariko bigenda, ariko mu buryo buri moro ngo iyo uzifashe ukazishyira mu icupa rimwe 100 ukazirekeraho zakituriza rwose z'abana mwaka 2-3 sa nk'usitara kuri jar gato, sa n'usitara kuri rya cupa cyangwa surishe unari checking uri nyeganyeze zivanga cyangwa zikubitane zirya zarwana impundura zikicana zikamarana. Kubera iki? Nukuvuga ngo mbishyize mu buzima busanzwe, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda, u Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Malawi, karere k'ibiyaga bigari ndimo n'utundi turere twose. Ubundi iyaba nta muntu nta shaker, yaba nta kintu runaka gishakinga, nta bantu runaka baza ngo bazunguze batya, nyina ibintu byakabaye ari sawa. Niyo haba kutumvikana byakabaye bikemuka. Ariko external forces ni western world cyane isi y'Iburengerazuba, niyo baza bakavuga bati ariko u Rwanda na Kongo biramutse bibanye neza ko twabigomberamo twebwe, oya rero ntabwo tugomba guhomba, reka tunyure mu bashobora kuba manipulated mu buryo bworoshye, ushobora kuba manipulate, tubabwire ko bariya
kwiye kubarwanya bakagira gute ibyo bintu abantu bakabyemera bakabikuza umwaka umwe 2 3 imyaka ikaba 30 ikaba 40 ngahe abantu bemera kandi iyo bataza kwemera ushekinga bari kubana amahoro ariko rero ubwo ibyo ngibyo navuga ko birahari nyine bisigaye no gushaka umuti wabyo ariko kuba byaramaze kugirwaho byamaze kugerwaho nabonye ubwo tuvuze kuri ibi ngibi bijyanye no kuvuga ngo shakinga niki ni intambara n'ibindi nk'ibyo ngibi Perezida Tshisekedi mu masaha 48 yagiriye uruzinduko injamena muri Chad hagari injamena ya hagari mu njamena ya hano muri Kicukiro yo muri Chad so kimwe mu byari bimujyanye nubwo yagiye mu nama yo kwiga ku bijyanye n'amazi n'ingufu n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko kimwe mu byari bimujyanye abasesenguzi bikurikiranira hafi banayegereye igize inkuru bavuga ko ari kujya gushaka amaboko nanone kuyinishyura kuri bako mu kwezi kwa kabiri umwaka ushize 2025 byavuzwe ko mu ntumwa yari yoherejeyo idasanzwe special envoy yari yoherejeyo yari umubyo yari yamutumye kwari kumubwira ngo nyaboneka waduhaye abasirikare ko hano bikomeye ureba kigezweho n'ubundi ngo kwari ukwibutsa kureba umugambi ko wakunda ariko rero it is the beat no ngo yamweretse impungenge zikomeye zuko ngo hakenewe ko habanza kuganirizwa Angola yako abanga abasirikare bashakwa burya ngo ntabwo ari ku deploying kuri front hafanga ngo nabo kujya kurinda aho katanga ubona bavuga ko ngo FSM 23 naho ngiri gushyiramo bayineki iranga ikabona umujyi rwose uri imbere gato rumva rero yambwiye ati oya ngabo byihoreye ibintu by'amadrone biri hariya abasirikare banje ntibazire ya region igihe ba confronted no guhunga biragoye ati tubanze tubirebeho neza sinko kumubwira ati uramenye niko umuntu yakabivuze ariko abantu bumve ko Angola ntago ari nshya mu bibazo bya Congo abarwanyi bo bigeze ko habarizwa mu myaka Chad mu myaka nka 20 yishize iyi Angola no muri sanga ifite ingabo zisaga mu 300 ziri hariya nazo zahageze sinzi n'umuntu yavuga ko ari aba mercenaires cyangwa se hari ingabo zihari kubw'amasezerano hagati y'ibihugu byombi ariko ikizwi cyo nuko zihari kinoro kimwe gihari nuko izi mungenge wazumva kuko uretse nubu no mu kwa kabiri kumwaka ushize n'umundi approach nki yarayikoze Angola ariko biramuhakanira yegera Chad ndi kuvuga Angola cyane yego nayirimo yegera Chad MA23 debiti no aramuhakanira mubwira ko bidashoboka uko gukomeza kuzana ingabo z'amahanga ubwabyo nibigaragaza nabo igitutu afite mu bya gisirikare kuko arabizi ko nta gisirikare afite mu byukuri kimwe mu bintu Perezida Felix Tshisekedi nawe azi neza ko adafite n'igisirikare ariko ibi ntacyo biri gufasha mu kubaka iyo ngabo y'igihugu kubera ko n'ubundi niba hari igice cy'ingenzi cyangwa se province y'ingenzi kugira uruko rwose yinga n'umurwa mukuru Kinshasa ni Katanga nimwe mu ntara rwose zikungahaye kandi birumvikana ku gihugu gace bari ingenzi niba wakatanga umujyi wa kabiri muri nyuma ya Kinshasa ndumva ukurikira hari iri mu burasirazuba